Aho bumvishe nyine inkuru y'incamugongo y'uko urusengero bari bazamuye, bari bamaze gutangaho miliyoni 54, umuyaga nyine, imvura yaguye, miliyoni 57, imvura nyine irukubise hasi. N'ubu ngubu bakaba bagitegereje nyine ubushake bw'Imana, bakaba baravuze yuko bazarwimura aha ngaha rwari rwubatse, kuko ni hafi y'umuhanda ujya uno muhanda. Ubu ni umuhanda wuhe? Umuhanda uva Igiheke ujya Imwezi. Ni umuhanda uva Igiheke ujya Imwezi, ruri hafi y'umuhanda. Bakaba rero bashaka kuzaruzamura bakarwubaka haruguru hariya turi kubona iriya nyubako. Mushumba, ndabona tugeze aha handi nyine mwubaka urusengero cyangwa nako mwarwubakaga. Ahangaha niho rwasenyukiye. Rero ubwo ni ukuvuga nyine ngo urusengero ni ahangaha muri kubona, hariya kiriya cyari igikuta cyo hepfo, hariya ari ikindi gikuta cyo haruguru. Nyine ni ukuvuga ko inyubako y'urusengero yari irimo hano hagati. Nyine birumvikana urusengero rwari rusakaye gutya. Ariya mazu yandi tubona hariya inyuma ngo ni amabiro, niko mbitekereza. Yego. Hose hari hamaze gusakarwa. Hose hasakawe. Ubwo mwari mwahasakaje amabati angana gute mubare? Muri za 200. Muri za 200. Ariko manini. Manini nyine. Kuko twatanze komande mu ruganda. Mwatanze komande mu ruganda, ariya mabati agezweho. Ntabwo twa twakoresheje muri 400 metero 6. Twa twakoresheje komande ubwacu i Kigali mu ruganda. Okay. Yes, murabona rero ngo uru rusengero nyine rwaguye, rwarasenyaguritse, ibikuta byabyo biragwa, amabati yarashwambagurika, ibintu byose nyine birahinduka. Nyine mbese ni ukuvuga ngo mwahuye n'uruva gusenya, ariko ni ukwihangana nyine. Nagiraga mbwereka abantu nyine ahangaha duhagaze ni kuri urwo rusengero, ni uru nguru rwaguye. Bagize gutya hari ku mugoroba wo muri 2017, niko mwatubwiye, 2018, aho bumvishe nyine inkuru y'incamugongo y'uko urusengero bari bazamuye, bari bamaze gutangaho miliyoni 54, umuyaga nyine, imvura yaguye, miliyoni 57, imvura nyine irukubise hasi. N'ubu ngubu bakaba bagitegereje nyine ubushake bw'Imana, bakaba baravuze yuko bazarwimura aha ngaha rwari rwubatse, kuko ni hafi y'umuhanda ujya uno muhanda. Ubu ni umuhanda wuhe? Umuhanda uva Igiheke ujya Imwezi. Ni umuhanda uva Igiheke ujya Imwezi, ruri hafi y'umuhanda. Bakaba rero bashaka kuzaruzamura bakarwubaka haruguru hariya turi kubona iriya nyubako ya cya cyumba twarimo tuvuga. Iriya nyubako ya cya cyumba twarimo tuvuga bazakiyegereza nyine, nk'uko umushumba yagiye abidusobanurira ko bazarwegereza nyine icyumba, ndetse bakarwubaka ari etaje. Ubwo ni ukuvuga ko bazarushyira nyine mu gace ka hano haruguru, aho ruzaba rwegeranye n'ubundi n'urundi rushaje bari gusimbuza. Yes, ngira ngo rero iyi nkuru twayigarukiriza ahangaha. Ndabizi neza yuko gusenga Imana ndetse no gukomanga hirya no hino n'imbaraga z'abakristo, Imana izongera ikabashumbusha. Ni ukwihangana kandi Imana izabagira neza. Turi ku musozi wa ADEPR Bigutu, ni hahandi nyine twagiye gukora. dukora inkuru y'umwuka wera, ariko tugomba no gukora nyine inkuru zitandukanye. Murabona ruriya rusengero turimo tureba imbere yacu, ni urusengero rwa ADEPR Rubugutu rusanzwe ndetse runashaje, ari nayo mpamvu mu myaka yashize bagize igitekerezo cyo kurusimbuza nyine, batangira umushinga wo kubaka urundi. Nyamara Satani utajya uryama nyine ataciye muri humye imishinga y'abakristo, umuyaga ugira gutya uraza usenya urwo rusengero aho rwari rwubatse, nk'uko turimo tugenda tuhajya. Turi kumwe rero turi kumwe rero n'umushumba wa ADEPR. Bano bantu muri kubona ni abapasiteri bagize nyine iyi paruwase n'abakuru b'itorero. Murabona ko harimo n'ababyeyi nyine, jendi baragiye igera ahantu hose, harimo kontabure w'itorero n'abandi bose nyine bagize iyi paruwase ya Bigutu. Mushumba, turimo tugenda twerekeza aho urusengero mwari mwarwubatse, muradusobanurira byagenze gute, ese rwagwishijwe n'iki, umushinga wo kurwubaka wari watangiye ryari? Umushinga watangiye muri 2010. Yego. Ariko nawe inama za mbere zatangiye gukorwa kugira ngo twubake urusengero rugendanye n'igihe, kandi urwo rusengero twifuza ko ari urusengero rwaba ari urw'amateka. Yego. Kuko rwaba ari urusengero rugezweho, kandi umuntu wese warugiramo azamenya ko nyine urusengero nyine rwubatswe mu buryo bw'ibitangaza. Inama rero twarazikoze, tugategera dukora inama nk'abakuru b'itorero n'abavugabutumwa n'umushumba witwa Sukana Etienne. Yego. Twemeza ko urusengero nyine rugomba kujya hano, kuko dufite ubutaka kandi burambuye kandi bunini. Yego. Tumaze kuzikora rero, twatangiye kwishakamo ubushobozi. Ubwo 2011 ubwo twatangiye gusiza, nari mbari rwose mu basizeho, nanjye nasijeho pe, nanjye nkiri umuvugabutumwa w'umuhamagaro ntabona inshingano, ariko nanjye mu basije aho ngaho ikibi cyanjye kirahari rwose. Tumaze gusiza rero 2011 twahise dutangira kwegeranya imisanzu yo kugira ngo dushakishe uburyo ki twahamba fondasiyo. N'ubundi umushumba utewe icyo gihe Sukana Etienne, twabigezeho twishaka nk'ubushobozi abakristo nk'abanyamwuka bakunda Imana, kuko nabwo bwite tuze duhinduka. Yego. Mu mwaka umwe gusa twari tubonye amafaranga ya fondasiyo, kandi washakamo n'umwenjeniyeri ubidufashamo, wabyize muri kaminuza, arurangije i Butare, adufasha gukora igishushanyo cyaho cy'urwo rusengero, adufasha no gukurikirana izo nyubako umunsi ku munsi. Ntabwo twakoze ibintu tutakoreye inyigo cyangwa tutashakiye abahanga ngo bidufashemo. Twakoze ibintu bisobanutse kandi birimo n'ubushishozi bw'abantu babyize, ku buryo iyo nyubako yari ikurikiranywe n'uwo mwenjeniyeri. Yego. Warurangije kwiga i Butare, aranayikurikirana kugeza ubwo nyine inasakawe. Yego. Inzu rero nyuma yaho gato twarazamuye koko 2013. Yego. Turazamura amatafari, nayo twaguze amatafari, natwe twaguze dushaka amabuye, dushaka imicanga kandi myiza, dushyiramo ibyuma. Murabona niba muhaza kuhareba neza. Yego, turahareba. Amakoroni yose arimo ibyuma, no hasi kuba twaguze tarongrine yo hasi kuko nari mpibereye. Ibyo byose rero hari na komite ibishinzwe, kandi irimo abantu n'ubundi b'abahanga. Nanjye iyo komite nari nyirimo, wari uyirimo? Nari irimo rwose, ishinzwe gukurikirana iby'inyubako z'urusengero. Yego. Kuva hasi kugera hejuru. Ubwo rero twaje kugira nyine ikibazo, tumaze gusakara neza rwose twarurangije. Yego. Twiteguye kurukinga, twiteguye gushyiramo amasima, tugira ingorane zikomeye cyane, haza kugwa imvura mu kwezi kwa gatanu. Yego. Muwe mwaka uyu? Umwaka ushize? Oya. 2017. Yego. Aho rero ndumva niho havutse ikibazo, ka kavura kaguye ari nka saa 9. Kuko icyo gihe nari mvuye ku kazi hano nigishaga muri segonderi hano, muri minota 30 ngeze mu rugo baramubwira urusengero rurasenyutse. Ntabwo imvura yaguye iminota irenga 20, ni hagati y'iminota 20 na 30. Iri turusengero rwose irushyira hasi, amabati arangirika, sharupane zirangirika, Inkuta zose zirahirima uko mubibona, hasigara nyine ikintu kimeze igikanga kimeze kuriya. Ingorane ziba zituvukiye gutyo. Abakristo bose bameze nk'abagoye mu kantu, abakristo bose bamera nk'aho nyine bongeye kuvuga bati bitubayeho ni ibiki, ariko ni ikiza cy'imvura cya Rusenyi. Ni ikiza cy'imvura cya Rusenyi. Kandi si uko rwari rwubatse nabi, si nuko rwari rwubakanywe ubuswa, babivuge gutyo, kuko abahanga barwo barukurikiraniraga ni abantu bari barabize muri kaminuza, bafite impamyabushobozi zabo ba enjeniyeri, bari barabize muri kaminuza rwose. Nicyo kibazo cyavutse kuri urusengero rero, usanga rero imvura yaraguye maze kugwa iza nk'urubura, ije nk'urubura rwose hita ko uwo mwanya rwose Imana ishyira hasi. Nta kintu na gito cyasigaye kuri uru rusengero rero kifatika. Ibyuma byarangiritse, amabati yose arangirika, ndetse buriya n'inzugi zari ziri, inzugi zakoze gushyiraho. Mwari mumaze no gusaka no gushyiraho inzugi, nazo zarangiritse, ariko si hose naho zarangiritse, basi zatugendeye. Yes, mwabyumvishe turimo tuganira n'uyu mushumba. Noneho icyo umuntu yakwibaza rero, nyuma yuko nyine urusengero ruguye gutya, ruhiritswe n'umuyaga n'imvura, wenda niko umuntu yabivuga, kimwe muri ibyo ngibyo birumvikana. Ubu ngubu abakristo birumvikana, nanjye kuba ngo babyakiriye gute, barababaye nyine birumvikana. Mushumba, ndabona tugeze aha handi nyine mwubaka urusengero cyangwa nako mwarwubakaga, ahangaha niho rwasenyukiye rero. Ubwo no kuvuga nyine ngo urusengero ni ahangaha muri kubona, hariya kiriya cyari igikuta cyo hepfo, hariya ari ikindi gikuta cyo haruguru nyine. Ni ukuvuga ko inyubako y'urusengero yari irimo hano hagati nyine, birumvikana urusengero rwari rusakaye gutya. Ariya mazu yandi tubona hariya inyuma ngo ni amabiro, niko mbitekereza. Yego, hose hari hamaze gusakarwa, hose hasakawe. Ubwo mwari mwahasakaje amabati angana gute mubare? Muri za 200, muri za 200, ariko manini nyine twatanze komande mu ruganda, twatanze komande mu ruganda. Ari amabati agezweho, ntabwo twa twakoresheje muri 200 metero 6. Yego, twa twakoresheje komande ubwaje Kigali mu ruganda. Okay. Yes, murabona rero ngo uru rusengero nyine rwaguye, rwarasenyaguritse, ibikuta byabyo biragwa, amabati yarashwambagurika, ibintu byose nyine birahinduka nyine. Mbese ni ukuvuga ngo mwahuye n'uruva gusenya, ariko ni ukwihangana nyine. Nagiraga mbwereka abantu nyine ahangaha duhagaze ni kuri urwo rusengero, ni uru nguru rwaguye, bagize gutya hari ku mugoroba wo muri 2017, niko mwatubwiye 2018, aho bumvishe nyine inkuru y'incamugongo yuko urusengero bari bazamuye, bari bamaze gutangaho miliyoni 54, umuyaga nyine imvura yaguye miliyoni 57, imvura nyine irukubise hasi. N'ubu ngubu bakaba bagitegereje nyine ubushake bw'Imana, bakaba baravuze yuko bazarwimura ahangaha rwari rwubatse, kuko ni hafi y'umuhanda ujya uro muhanda. Ubu ni umuhanda wuhe? Umuhanda uva Igiheke ujya Imwezi. Ni umuhanda uva Igiheke ujya Imwezi, ruri hafi y'umuhanda. Bakaba rero bashaka kuzaruzamura bakarwubaka haruguru hariya turi kubona iriya nyubako ya cya cyumba twarimo tuvuga, iriya nyubako ya cya cyumba twarimo tuvuga, bazakiyegereza nyine nk'uko umushumba yagiye abidusobanurira ko bazarwegereza nyine icyumba, ndetse bakarwubaka ari etaje. Ubwo ni ukuvuga ko bazarushyira nyine mu gace ka hano haruguru, aho ruzaba rwegeranye n'ubundi n'urundi rushaje bari gusimbuza. Yes, ngira ngo rero iyi nkuru twayigarukiriza ahangaha. Ndabizi neza yuko gusenga Imana ndetse no gukomanga hirya no hino n'imbaraga z'abakristo, Imana izongera ikabashumbusha, ni ukwihangana kandi Imana izabagira neza. Mwakoze cyane rero mwe mwari mukurikiye iyi nkuru Iyobokamana TV yakoze muri ADEPR Bigutu kubwo igwa ry'urusengero rwabo. Mushumba, reka tugushimire cyane, Imana iguhe umugisha cyane. Ndabashimiye kandi mbasaba inkunga y'amasengesho byo butandukanye, murakoze cyane. Yego. Mwakoze cyane rero mwe mwari mukurikiye iyi nkuru Iyobokamana TV yakoze muri ADEPR Bigutu kubwo igwa ry'urusengero rwabo. Mushumba, reka tugushimire cyane, Imana iguhe umugisha cyane. Ndabashimiye kandi mbasaba inkunga y'amasengesho byo butandukanye, murakoze.